Sleepless Beats. Sleepless Beats. Dufashe, dufashe. Mwese ndahaza ariko mumfashe. Turagutora, nta kibazo, ariko tubona umwana wacu, nta kibazo, nta kibazo, amafaranga ntabwo ari ikibazo. Dutware. Ese koko uratekereza neza nyine ko wowe uzi? Nyine. Ndahaza. Uri sire nyine, uri seriye wowe? Ashobora kuba hari amafaranga na wa wundi. Ese si wa muzi mu meza kuri? Cyane rwose. Yama, ntawubona nguriya. Uriya yambaye agapira kahuye. Ntawubona nguriya, esa nguriya. Reka mbanze murebe neza. Oya. Uyamubwire yuko. Nguriya. Umwana wanyu ntabwo mwamuyobewe. Umviza basi, umviza Ari basi. kumwe n'akagahungu bazanana mu rugo. Mama, uyu muntu wose kaje umwe kaje tubuze. Sinzi ukuntu byomera nk'uku nari nikundaniye, bagaca baza bakabivanga. Ubu se kweli ninde yabiteye kweli? Ubu abantu ba viyo baje bakaza naho ndi kweli. Oya, ibintu ni ukubyigaho. Umuntu yabiteye arahari, umuntu yabiteye arahari, umuntu yabiteye arahari. Oya. Mana, urabona koko utabimukiye koko. Watumara amaje no mu bandi babyeyi muri iki gisagara cyose, twebwe bari bazi ko dufise umwana w'ikinege umwe. Uzi yuko n'imodoka twayitaye tukagenda urw'amaguru. Kugenda kuri urw'amaguru, umuntu w'umugabo nkanje, imodoka nataye hariya muri parking, ndebera nk'ubu. Koko nta kibazo, nasi imodoka yanjye iri muri parking gusa. Ko nakubonye, nta kibazo mwana wanje, nta kibazo gihari. Ariko mwana wanje, uransuzuguje n'ukuri. Wibuke yuko umunsi w'amavukiro wawe wageze, turimo turategura happy birthday yawe. Arabizi ibyiza namuteguriye. Ariko wari ubizi, urazi nk'abantu papa wavuye gutumira, nk'abakubonye uri kumwe na kariya gahungu, nta kariya gahungu kagungura ibitekerezo bimeze gute? Reba bino bitaka byose biri mu mutwe. Mbese kandi akubaze, mukobwa wanje. Mana ese yanje. Ujya muhungu afise ikibasi? Nta wabonye agira n'ishati, ntayo. Igikweto cyo, mana yanjye, igikweto yambara kirasekeje, ni n'Imana ikizi. Ujya muhungu ni Ugiye buriya sindi kukubona neza nambaye. Je nta kintu mvuze. Papa, agenda akubwire kandi ubyumve n'ukuri. Ujye muhungu ndamukunda, ndamukunda cyane. Hamwe mumbwira kumuheba, nutuma nsohoka muri uru rugo nkigendera, nkabasiga Urumva urwego mwenyine. agezeko. Naho mwavuga ngo ndamuhebe cyangwa mukajya kumukubita, nkumva ngo mwamukubise, ndasohoka nigendere, ndabasigira urugo rwanyu. Siko muvuga ngo nta n'ishati afite? None papa, wowe ujya kurondera mama, wewe wari wambaye neza gusa nta munsi Papa wawe wigeze yarambara haciye abantu barakamera. Yego. Papa, nizere Ku matapi abantu barakamera. Nizere nawe ishati Gusa rero mwana azoyironga. Uzi igikweto Oya, yambaye wewe? Mama, mubwire papa. Nimubona Nukuri. mwimuhereza ka kantu kamwe wampa akikamereza. Mubwire. Mama, umva, ndakwinginze papa, nukuri na mama nashaka kubwira. Ceceka, uransuzugura. Nta jambo, nta jambo. Nta jambo ufise ubu jewe. Umviza muko. Kuva nabo musore jewe kuva nazana madamu. Sishobora papa, sishobora na mama sishobora. Umviza, we nta jambo ufite. Mubyumve, sishobora. Mwana, abana b'iyi minsi, abana b'iyi minsi. Umviriza. Sishobora nawe. Aha kera hacu twarabyigwa tukumva, ariko wewe Nta munsi rimwe nabwo ugenda urw'amaguru. Sishobora kumuheba ujya mungu, ndamukunda, ndamukunda. Umukundiye iki? Umvira. Ko yari yagutwaye hariya muri Mama, ya misozi. muzobibona icyo ndamukundiye, muzokibona, nimurindire muzokibona icyo ndamukundiye. Umukundira iki ujya muhungu? Mama, ujya mungu yambwiye ko abo bafise inka nyinshi, kandi se wiwe ari mu Burayi, buri gihe amurungikira isene, amafaranga. Nkubaze mwana wanje, ntaragucira mu ijambo, aza igihe aza aho gutereta yaje azanye iki? Akubwira ngo aragukunda, icyakwanza yaguhaye ni giki wonyereka? Mama, ni ukuri nje ndafukamye. Hari inkweto yaguhaye? Mbabarira nukuri, mumbabarire. Mugabo ibyo nakoze ndibaza ko bitabanejereje, ariko mumbabarire pe, ujya mungu ndamukunda, ndamukunda. Ariko uri kumva uyu mwana? Papa, ndafukamye imbere yanyu, ni ukuri mumbabarire, ujya mukobwa, ujya mungu sishobora Icara ngaha kumuheba. tubanze tukubwire. Oya mama, sishobora kumuheba. Ntibikunda uriya muhungu utamurebye. Umviriza. Amuheba neza cyane, turimo turategura umunsi mukuru wawe. Nawe undebere, undebere, Kaka undebere. wawe azaza ave muri Amerika aje kukuraba, wewe aca asanga witwara nkuko Mbize hita mwana wanje. None ugiye no gusaraba. Ehita reka kurira. Turi kurizwa n'iki? Kurira Esther, reka. Aha. Umviriza Esther. Reka tubanze tukubwire. Mbiriza Happy Esther. birthday yawe yageze kandi igiye Nabiretse, kuzatahwa man, n'abantu nabiretse, man. benshi. Umviriza kibondo. Umviriza kibondo. Papa Esther, Abana uyu mwana b'iyi minsi. Ariko mwana Sishobora, sishobora, mubwire papa. Ntacyo mwana wanje, nta kibazo. Ntacyo, basi haguruka. Nta kibazo, ntugire ikibazo. Nakubabariye mwana wanje. Kuba twaranamubonye. Mwikundanire, mwikundanire. Mwikundanire mwana wanje. Papa, uranyemereye? Nakwemereye mwana wanje. Ariko amajoro niyo tugize iki, niyo tudashaka, niyo dushaka no kugerageza kugutora mu Ntabwo rugo. dushaka Gukurana n'imisore mw'ijoro, oya. Amafaranga yanjye yose n'ayamaze, ndamuhereza 1000 mbonye, ndamuhereza. Reba ibyanjye byose byampereyeho, agapantaro niko sigaranye naho katabutse, ibirato byaramboreyeho. Mama we, nta n'isabune mperutse. Kari agahungu niko kangambaniye ibintu kankoreye, niwe yamenye ahantu naciye, niwe twazananye. Uretse araje arambona, uraje urambona, urambona. Mbwira ukuntu ngambanira, mbwira ukuntu ngambanira. Rero kugambaniye gute? Wangambani abantu baje bavuye iyo, reba iyo bavuye, reba iyo bavuye. None Baraza bavuye bantanga. hariya bazanye se? Nibo babazanye. Imana yawe wewe ntabwo Mbwira ukuntu wangambaniye. Ntabwo nakugambaniye. Mungu je. Oya mani, agufata uko. Mungu je, ukuntu uvyemera urambwira ukuntu ngambanira, urabimbwira. Iba oya. Urabimbwira. Mwana wacu, turagukunda cyane. Urabona nawe kabana kitwa agatayi kawe kibaji. Aho uzoja mwana wanjye, aho uzoja. We. Aho uzoja. Eh. Oya, aho woja. Turagukunda. So kwamba nimbaza uhoraho ibihe byose. Azima kibondo babonetse. Reba akabaga kose kitwa agatayi bwawe. Eh, sente zacu. Eh. Ntaco. Azimubonetse. Azimubonetse. Azimubone.